Nkurunziza Damien nkaba nyoboye ibikorwa by'ishyaka n'ishyaka muri rusange rya Green Party hano mu karere ka Kicukiro. Ndagira ngo nyakubaha umuyobozi w'ishyaka Green Party unyemerere rwose nsabe abaturage ba Kicukiro banyeretse ko babakunda rwose ibikomera amashyi menshi cyane kubw'ubwitabire budasanzwe. Banyakicukiro bene wacu ndabashimiye cyane kuba rwose mwabukereye muri benshi kugira ngo muze mwirebere umukandida wacu Dr. Frank Habineza ku mwanya wa Perezida wa Repubulika ndetse n'abadepite b'ishyaka ryacu. Mwakoze cyane. Nyakubahwa Umunyamabanga Nshingwabikorwa wungirije w'Akarere kacu ka Kicukiro, namwe turabashimiye kuba mwitabiriye mukaba muri kumwe natwe ni iby'agaciro. Reka nsabe abaturage ba Kicukiro n'abarwanashyaka bari mu ishyaka babamera amashyi menshi cyane. Ndagira ngo munyemerere dushimire umuyobozi nshinga umunyamabanga, reka nivugire mu rundi rurimi, Gitifu w'umurenge wacu wa Gahanga yahoze kuva kare sindi kumubona ariko yabanye natwe kuva kare mu mumera amashyi, nimba hari atanahari nawe yadufashije abanye natwe. Nyakubahwa Umunyamabanga Nshingwabikorwa w'Akarere kacu wungirije munyemerere mbereka abashyitsi turi kumwe nabo hano b'ishyaka Green Party. Turi kumwe ariyo mwicaranye Dr. Frank Habineza honorable afite ibigo byinshi mu byubahiro bye rwose ahindi turabasuhuza. Iruhande rwanyu nanone hari honorable senateri ariko akaba na komiseri generali w'ishyaka honorable Alexis nawe rwose abasuhuze n'uhagaragiye. Turi kumwe na visi perezida w'ishyaka yaba papa, ndabona ari hirya yanyu atabashyikira n'abasuhuze. Turi kumwe n'umunyamabanga mukuru w'ishyaka yabasuhuza nawe bakoze cyane. Turi kumwe na perezida w'urubyiruko mu ishyaka Green Party nawe yabasuhuza. Turi kumwe na perezidante w'abagore mu ishyaka ku rwego rw'igihugu sindi kumubona nticaye hafi nawe yabasuhuza, urakoze cyane. Turi kumwe n'umuntu ukomeye national treasurer nawe yabasuhuza ariko sindi kumubona, ugana mu bikorwa turamwakiriye. Nyakubahwa perezida w'ishyaka ryacu mukaba n'umukandida ku mwanya wa perezida, ntabwo ndi bwizime mu magambo ariko ndagira ngo ngire abantu nkwereka yenda sinzi ko wari ubizi ariko ndagira ngo rwose na Beya wungirije amenye ko rwose Green Party ari abaturage be kandi beza. Nyakubahwa perezida w'ishyaka ryacu ku ruhande rwanyu mwicaranye na sekuritari jenero w'ishyaka, ahaguruke na none kugira ngo duhamubone nk'umuturage wa Kicukiro. Ni umuturage wa Kicukiro turabakiriye. Visi anini perezidenti w'abadamu mu ishyaka ari inyuma yanyu nawe ni umuturage wacu muri Kicukiro. Yagiye trejara nashono trejara ni umuturage wa Kicukiro sindi kumubona ariko nawe ni umuturage wa Kicukiro. Perezida w'urubyiruko ni umwana wa Kicukiro nawe hariya. Turi kumwe na perezidante wa komite y'abadamu mu karere ka Kicukiro nawe ni umuturage wa Kicukiro sinzi nimba ari hafi. Ndabikora nyakubahwa Beya wungirije ishyaka Green Party ni abaturage bawe, abayobozi bo mu nzego zo hejuru hafi ya bose ni abaturage bawe. Nejejwe rero no kwakira abashyitsi bose mberetse ariko by'umwihariko nejejwe no kubana n'abaturage ba Kicukiro uko mungana ko munyemerere nyakubahwa perezida w'ishyaka mukaba n'umukandida ku mwanya wa perezida mbabwire bikeya tubashimire mu karere ka Kicukiro. Turi ntabwo twabirangiza ariko ntarasoza abanyakicukiro
bambwiye ngo barashaka kukubyinira arakoze musangiza w'amagambo ndagira ngo mbanze ntavuze byinshi nakire nyakubahwa umuyobozi w'akarere kacu wungirije ko yatambuka akaduha ikaze ndeke kugomeza kuvuga mu rugo nyirarwo mukuru ahari bose mutambuke muduhe abaturage bacu ikaze uraho neza nyakubahwa kandida perezida Dr. Frank Habineza nabo mwazanye mu izina ry'ubuyobozi bw'akarere ka Kicukiro tubahaye ikaze kuri iki gikorwa mwateganyije cyo kugaragaza imigabo n'imigambi y'ishyaka rya Green Party ndetse mukaba murimo no kwamamaza yaba umukandida perezida ndetse n'abadepite tubahaye ikaze mu izina ry'ubuyobozi bw'akarere kandi mukaba muhawe uburenganzira bwo kugaragaza imigabo n'imigambi y'ishyaka ryanyu nk'uko mwabiteguye murakoze cyane Yeah.
Kicukiro rirakoze Nyakubahwa Perezida Nyakubahwa Mukandida Uru rubyiruko rukubyiniye ni za kavoma ntoya Urareba ko zizavamo kavoma nini zizagusimbura mu minsi iri imbere Nagira ngo munyemerere rero Nyemerere Nyakubahwa SG Secretary General w'ishyaka Kugira ngo atubwire ninde ni muntu ki ibigwi bye ni ibihe ese abakandida depite agiye kutubwira ibyaho ni ibiki Nyakubahwa SG watangira ukikora mu mitana ukibwira abatanazi ukatubwira ninde Dr. Frank abakandida bamuherekeje 50 ni bantu ki urakoze umwanya nuwa arakotse umusangiza w'amagambo bwana yakaremye inosa ibyasabye ngiye kubikora icyo mbasaba ni kimwe nuko muntize amatwi mukayatega mukama amaso yanyu mukama imitima yanyu kugira ngo tuganire ngiye rero uvuga nitwa Je uvuga nitwa Honorable Ntezimana Jean Claude nkaba ndi umunyamabanga mukuru mu ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda dukunda kuvuga Green Party akaba ari nanjye uyoboye ibikorwa byo kwamamaza kandida perezida Honorable Dr. Frank Habineza ndetse n'abakandida depite 50 bose bemejwe na komisiyo y'igihugu y'amatora nubwo twari twatanze 64 kubera ibyangombwa bisabwa twaje kubona abakandida 50 abo rero nibo tugiye kubereka mu kanya hanyuma dukomereze ubu nagira ngo mbasabe twihuse bigire hano imbere kugira ngo tubereke abanyarwanda barebereye muri kano karere murakoze itorero rya Kicukiro rirakoze Nyakubahwa Perezida Nyakubahwa Mukandida Uru rubyiruko rukubyiniye ni za kavoma ntoya Urareba ko zizavamo kavoma nini zizagusimbura mu minsi iri imbere Nagira ngo munyemerere rero Nyemerere Nyakubahwa SG Secretary General w'ishyaka Kugira ngo atubwire ninde ni muntu ki ibigwi bye ni ibihe ese abakandida depite agiye kutubwira ibyaho ni ibiki Nyakubahwa SG watangira ukikora mu mitana ukibwira abatanazi ukatubwira ninde Dr. Frank abakandida bamuherekeje 50 ni bantu ki urakoze umwanya nuwa arakotse umusangiza w'amagambo bwana yakaremye inosa ibyasabye ngiye kubikora icyo mbasaba ni kimwe nuko muntize amatwi mukayatega mukama amaso yanyu mukama imitima yanyu kugira ngo tuganire ngiye rero uvuga nitwa Honorable Ntezimana Jean Claude nkaba ndi umunyamabanga mukuru mu ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda dukunda kuvuga Green Party akaba ari nanjye uyoboye ibikorwa byo kwamamaza kandida perezida Honorable Dr. Frank Habineza ndetse n'abakandida depite 50 bose bemejwe na komisiyo y'igihugu y'amatora nubwo twari twatanze 64 kubera ibyangombwa bisabwa twaje kubona abakandida 50 abo rero nibo tugiye kubereka mu kanya hanyuma dukomereze ubu nagira ngo mbasabe twihuse bigire hano imbere kugira ngo tubereke abanyarwanda barebereye muri kano karere murakoze Thank you.
cyane abamureba n'abagabo n'abagore b'inararibonye bimuguke b'inzobere muri bo dufitemo abagabo 26 n'abagore 24 ku bijyanye na agenda twebwe ubundi ni 50 kuri 50 ubwo kubera ibyangombwa byasabwe niyo mpamvu habayemo ikinyuranyo gitoya ariko urumva ko n'ubundi dusatira kuzuza igipimo twiyemeje ubu rero nk'uko mubabona aba ni abagabo n'abagore twatangiranye ishyaka abenshi muri bo muri 2009 bagira uruhare mu ishyirwaho ry'inzego ku rwego rw'igihugu ndetse n'ibindi bikorwa byose bya politiki mu ishyaka habayeho no gushyiraho za manifesto zitandukanye kuri iyi nshuro abangaba nibo bateguye gahunda ya politiki y'ishyaka bamanutse kuva ku mudugudu mu murenge barazamuka bagera ku karere barazamuka bajya ku ntara kugera i Kigali babaza abaturage ni igikorwa cyatwaye amezi atari make hafi umwaka babaza abanyarwanda ngo ni igiki muri aka karere muri aka kagari mu wundi twabakorera kugira ngo tuzabishyire mu bikorwa nituramuka dutsinze amatora ni uruhare runini rero ari naho dukura imbaraga zo kuzenguruka igihugu cyose kuko ubu igihugu turenda kukirangiza iminsi tubura tuzaba twarangije kuzenguruka uturere twose tw'igihugu dushingira rero ku bitekerezo byavuye muri mwese abanyarwanda kuko nk'ishyaka twebwe dukora icyo bita bottom up approach ni ukuvuga ngo tumanuka hasi tukegera abaturage tukababaza ibitekerezo twarangiza tukabizamura hejuru tukabisesengura tukabinoza twarangiza tukaba ari byo dushyira imbere igihe twiyamamaza ntabwo tubikura hejuru ngo tubibature hejuru ahubwo tubivana hasi iyo rero ni zimwe muri gahunda cyangwa mu ndangagaciro zizaturanga nimuramuka mutugira icyizere aba ndi kubareba harimo abize iby'ubukungu n'iby'icungamutungo bamwe bakora mu mabanki abandi ni abayobozi b'ibigo by'amashuri abandi bize ububanyi n'amahanga abandi ikoranabuhanga abandi biga uburezi abandi biga ubuhinzi n'ubworozi ntabwo ishyaka ryapfuye gutoranya ryashingiye ku buhanga ku bumenyi no ku bunararibonye ntabwo ari abo tubamurikira gusa ahubwo turasaba ngo mubagirire icyizere ku itariki 15 z'uku kwezi igikumwe cyawe nta handi ni ku nyoni ya Kagoma ahabugenewe iruhande rw'ikirango kiriho inyoni ya Kagoma aho ngaho niho uzashyira igikumwe cyawe ntabwo uzatora umuntu uzaba utoye ishyaka numara kuritora umenye neza ngo aba niwe bazaguhagararira mu nteko nshingamategeko y'u Rwanda ni mu batore rero kuko barakomeye kandi barizewe kandi barashoboye ntabwo bazigera bisubira ku masezerano baje kubaha ahangaha mu kanya tugiye kubabwira bimwe mu bigize manifesto ndetse bimwe mwagiye mubyumva mu ndirimbo no mu batubanjirije ariko turakomeza reka tubasabe bisubire mu myanya yabo murakoze murakoze cyane ubu rero tugeze ku cyiciro gikomeye tugeze ku cyiciro cyo kubabwira umugabo udasanzwe umugabo ugira imbaduko umugabo wihuta mu gutekereza ndetse no mu bikorwa uwo nta wundi ni honorable Dr. Frank Habineza ni umugabo w'umujene nk'uko mubona ni umugabo w'imyaka itari myinshi ugereranyije n'ibikorwa afite imyaka 46 muri iyo myaka abaye kandida perezida inshuro ebyiri yemerwa na komisiyo y'igihugu y'amatora inshuro ya mbere ni muri 2017
kuri inshuro 2024 nabwo yemejwe nk'umwe mu bakandida batatu. Uyu mugabo mureba arangije kaminuza y'u Rwanda i Butare mu by'amategeko mu by'ubutegetsi n'imiyoborere. Inama y'abaminisitiri yaravuze ngo nta mpamvu yo kwandika ibaruwa isaba akazi, ibikorwa byawe birivugira kuko yiga kaminuza yari afite ONG ishinzwe kurengera ibidukikije, afite ibiro, afite abakozi ahemba, atari uko afite amafaranga menshi ahubwo ari uko afite ibitekerezo byinshi. Atangira gutanga akazi akiri umunyeshuri atararangiza, bituma yabigaho kuko yahoraga mu kirere mu ndege yagiye gushaka bimwe mu byatuma ONG irushaho kugira imbaraga. Nk'ishyaka ryacu, ishyaka ryacu ryubakiye ku nkingi ebyiri, inkingi ya mbere ni demokarasi, indi ni ukurengera ibidukikije. Niyo mpamvu imbaraga yazishoyemo aho mu bidukikije bituma muri iyo ONG atera ibiti byinshi cyane mu ntara y'Amajyepfo n'ahandi henshi hatandukanye. Nyuma yaho uyu mugabo yakoze itangazamakuru, yabaye mu bitangazamakuru bikomeye hano mu gihugu cyacu, ari naho yakuriyeho kuzana indi nkingi ya demokarasi. Tumaze kubona inkingi yo kurengera ibidukikije, asanga hakenewe n'ubwisanzure mu Banyarwanda. Amaze kujya mu itangazamakuru aravuga ngo ni byiza ko nshinga ishyaka kugira ngo ibi bitekerezo nzashobore kubiha umuyoboro binyuramo. 2009 amaze kuva muri iyo mirimo ya leta nababwiye, nibwo kuri Hotel Meridien n'abantu bake yatangaje ko ku mugaragaro atangiza ishyaka rya demokarasi no kurengera ibidukikije. Icyo gihe abantu bose baravuga bati uyu we ntasanzwe, kuko hari benshi bari babigerageje ariko bitakunze. We akimara kubitangaza abantu benshi baravuga bati nireke turebe. Nawe ntabwo byamworoheye kuko byamutwaye imyaka 4 kugira ngo ishyaka ryemerwe ku rwego rw'amategeko gukorera mu gihugu, n'izindi nzira nyinshi zinzitane bamwe ahangaha ko turi mu mujyi mushobora kuba muzi. Ibyo si ndi urugero ku mpamvu z'igihe. Arangije nyuma y'aho ngaho ishyaka rikimara kwemerwa, ibihugu 30 bifite amashyaka ashinzwe kurengera ibidukikije muri Afurika bimutora kuba umuyobozi wabyo manda ya mbere y'imyaka 4. Icyo gihe yaragize amahirwe yo kuba muri ayo matora yaberaga mu bihugu by'abaturanyi. Nyuma yaho yiyamamariza indi manda ya kabiri y'imyaka 4 nayo arayitsindira, nayo arayiyobora. Uyu mugabo yari afite ibiro bikuru by'ayo mashyaka mu gihugu cya Burkina Faso, nashoboye naho kugerayo. Ubwo muraza kumva impamvu muvuga nuko muzi. Arangije umugabo ntiyaretse aho, mu mwaka w'ibihumbi 2017 ariyamamaza, abasha kuzenguruka igihugu cyose ababwira imigabo n'imigambi na gahunda abafite. Ntibyagenda neza ariko ntiyacika intege. 2018 arongera noneho binyuze mu ishyaka yiyamamaza hamwe n'abandi, nanjye ndimo, tubasha gutsinda amatora tubona imyanya 2 mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda. Ubu tukaba tumazemo imyaka, twari tumazemo imyaka 6 yakoreraga muri komisiyo y'imibereho myiza. Njyewe nakoreraga muri komisiyo ya PA, ni komisiyo ishinzwe kurengera ibidukikije ku isi, ishinzwe gukurikirana imikoreshereze y'imari n'umutungo by'igihugu. Turakomeza. Ubu rero hari ibintu byinshi twasezeranije Abanyarwanda muri 2017 na 2018. Ibyo ibyinshi hejuru ya 70% byashyizwe mu bikorwa kuko twari twabonye n'umwanya wo gukoreramo ufata ibyemezo cyangwa utora amategeko. Aho nta handi ni mu nteko. Muri bimwe rero yiyamamaza 2017 2018 yari yaravuze ngo mukaramuka munoye abana biga mu mashuri y'ibanze na segonderi
bazajya babona ifunguro rishyushye ku meza. Iyo gahunda yari ihari, leta irabirebera bwabo. Nibyo, hari hamaze iminsi hari ikibazo cyitwa crisis y'abana bata amashuri bakajya mu nzererezi bakaba mu mihanda, bakagerageza kubafata ngo basubize ku ishuri bikanga kubera ko bariga bashonje. Basizeho gahunda uwo mubare w'abana bata amashuri waragabanutse. Icyo asaba kandi cyo dushyize imbere ni uko ifunguro ryiyongera kandi rikaba ari ifunguro ryuzuye atari indyo imwe. Hari byinshi rero yavuze kuri mituweli, aravuga ngo mituweli ni nziza ariko mituweli nta miti itanga, ifasha muri bimwe ariko si muri byose. Arongera aravuga ngo iyo umuntu yishyuye bimutwara ukwezi ku buryo yarwara akarembera mu rugo, aravuga ngo ni muduto umuntu wishyuye mituweli uwo munsi azatangira kuyivurizaho. Ibyo byarabaye. N'ibindi ntavuze kuko sinshaka ko kubinyuramo byose mu mwanya araza kubibibwira. Uyu mugabo rero kuri uyu munsi kuri iyi nshuro aje kubasaba ikintu kimwe nta kindi. Mubyutse kare ku itariki 15 z'uku kwezi, umwaka wabyo mwawukeye, mwese mushize abana muzinduka mukagenda ku biro by'itora. Hazaba amatora gutora inshuro ebyiri, ku mwanya wa perezida no ku mwanya w'abadepite. Akazu ka mbere uzinjiramo uzarebe iya foto ya Habineza nurangiza utora ahabugenewe. Ku mwanya wa perezida, ku mwanya w'abadepite uzarebe inyoni ya Kagoma. Iyo ngiyo ni inyoni irimo bimwe bimuranga. Nabwe ko inyoni yihuta, ireba kure, igira umuvuduko, idasaza, idacomo, idacika intege. N'iyo bibaye irabanza kwitarura igafata igihe, nibura iminsi 40 igapfura amabara, igakura inzara, igakura amenyo, ikayakubika bikubita ku mabuye. Yarangiza iminsi 40 yashira, bya bindi yakuyemo bikongera bikamera, igafata ikirere ikaguruka, ikagurukisha amabara ukuruta uko yagurukaga mbere. Ibyo ni ibintu biranga Habineza Frank. Ntacika intege, ayo mateka yose nababwiye ntacyo ubora, ntasubira inyuma, kandi areba kure, agira umuvuduko, akihuta no gutekereza ibyatuma abanyarwanda babaho neza. Ndagira ngo rero mbasabe nk'ushinzwe kumwamamaza kugira ngo ntimuzantenguhe, mugende mu rugo mubwire n'abo mwasize mu rugo, mubabwire ngo ibintu byamenyekanye kandi ibintu byasobanutse ntabwo bikiri ibanga. Gutora ni kuri Habineza Frank. Mugende mubwire n'abo mwasize mu rugo ati ibintu byasobanutse, gutora ni ku nyoni ya Kagoma. Tugitorera abadepite bagiye kutuvugira, tukabona amazi ahagije muri Kicukiro, tukabona imibereho myiza, uwaryaga rimwe akarya gatatu nibura. Ibyo araje mu kanya ababwire, araje ababwire uburyo azabikora, azazamura urwego rw'imibereho biciye mu buhinzi, biciye mu bworozi, biciye mu bigo biri mu mirenge itandukanye, rufite ubuhanga bwabyo. Ariko ntidushobora kubabwira muri urwo rurimi, turababwira mu rurimi mwumva. Azashyiraho ibigo bizamura imibereho myiza, bituma ibiciro bigabanuka. Ibiciro ku isoko murabizi biri hejuru. Ibyo byose abifite mu bubasha no mu buhanga no mu bumenyi. Umushinga urahari, kumutora ibiciro bizakubitwa hasi, tubashe guhaha tudahangayitse, tubashe kugenda tudahagaze, tugende twicaye nk'abandi bose. Wini pati oye! Ibyo avuze arabikora kubera ko izina rye ryitwa Franka. Franka mu Gifaransa bivuga umuntu uvugisha ukuri, ntabwo ajya abeshya. Irindi rya Kinyarwanda yitwa Habineza,
ahetse ineza niyabazanije ntabwo ajya anyuranya agendera ku mirongo agoroye mumutore hanyuma mumurebe muvuge muti turashaka kureba ariko mwabanje kumutora hari byinshi nababwiye ariko hari ibyo ntavuze uyu mugabo mu minsi yashize ibihugu byose byo muri East Africa Somalia Kenya Tanzania Uganda Sudan u Rwanda na DRC muzi ko dufitanye ibibazo abo bose baricaye baravuga ngo tubere umuyobozi ku bijyanye no kurengera ibidukikije mukoma y'amashyi cyane ntabwo byarangiriye aho isi yose ibihugu bigize isi bishinzwe kurengera ibidukikije nabyo biricara ibi nta n'amezi atanu ashize biricara bimugira ambasaderi ku isi ushinzwe amashyaka n'imiryango iharanira kurengera ibidukikije ubu ni we ku isi ambasaderi ushinzwe ibyo ibyo nta banga ririmo ni ibintu wabona ugiye kuri website ni umuhanga urengeje uko mushobora kubitekereza mumutore kuko arashoboye twamugiriye icyizere niyo mpamvu twaje kumubereka no kumubabwira ni mumutora ntabwo muzicuza tuzongera tugaruka ahangaha dusubiremo ku rutonde rw'ibyo twabasezeranije turebe ibyakozwe n'ibitarakozwe tugiye rero kumwakira mu kanya gatoya rekaba tuzamura indirimbo nawe azamuka nababwiye nitwa Habineza mbazaniye ineza kandi abifuriza ibyiza uko niko muzehe yanyitse kandi yabikoze abizi anita na Frank bivuga ko ngomba kuvugisha ukuri ntangwa n'ukuri kandi nkabazanzwa no kugira ineza niyo misiyo Imana yampaye so nishimye cyane ni mugoroba kuba turi kumwe namwe hano bagashimiye ubuyobozi bw'akarere ka Kicukiro abagari na deya
ndetse tushimiye n'abandi bayobozi bari hano bavuye mu nzego zitandukanye ariko cyane ishimiye namwe abaturage b'agahanga n'abandi bose ba Kicukiro kuba mwaje hano uyu munsi mwakoze cyane mbere y'uko mbasaba nagira ngo mbanze mbashimiye ko tuheruka hano muri 2018 tubasaba amajwi kugira ngo tujye mu nteko ishinga amategeko mwarakoze cyane ko mwatugirira icyizere kandi nk'uko twabivugaga tugezeyo ntabwo twabaye nk'abaturanyi ko bavuga hakurya hariya ko ntawuvuga ninjye mu kanwa oya twebwe twarakomeje tuvuga ibibazo byanyu uko mwabitumye tubikora ubuvugizi yewe nanabivuga kuko ntabwo ari ibanga hari igihe baradukanze bamwe ati niba ukomeza kuvuga ibyo bintu muzatakaza umugati rwose barabimbwiye narambwiye ati ngewe Frank sinaje hano mu nteko gushaka umugati ari umugati naje ngufite ari imodoka naje nyifite ari inzu yanjye ndayifite nta deni ntabwo naje gushaka umugati naje kuvuganira abaturage turakomeza nyine abo bagira aho baraceceka abadukangaga kuko twari dufite uburenganzira kandi twese turi abadepite twese dufite uburenganzira bungana ariko bari bibabaje ebeho gusa ibyo twarabitsinze tukubatse bavuganira iyo mwabitumye turabikora kandi ndishima cyane ko leta yacu yabyumvise ibyo twavugaga irigenda ibishyira mu bikorwa ku buryo birenze 70% byagiye mu bikorwa murabizi twakoreye ubuvugizi bwinshi hari ibyari biri muri iyi manifesto yacu muri migambi n'ibindi byinshi byari bitarimo byose twarabikoze kandi turabishima cyane ko bitashoboye kugerwaho uyu munsi tugarutse hano imbere yanyu twongeye kubasaba amajwi kugira ngo mwongere mutugirire icyizere mudutore umwanya wa perezida wa repubulika nanone mutugirire icyizere mutore abadepite benshi ba Green Party kubushize mwatoye babiri gusa murabafasha kugira amahirwe mu mutwe wa politiki tutore n'umusenateri tukora byinshi iyo twashoboye gukora ariko reba niyo mpamvu kuba mufite abadepite ba Green Party 20 sinari kuba ari paradizo reba ko biri waneza ni ukuvuga ngo niyo mahirwe dufite kwitorera abadepite benshi ba Green Party kugira ngo buri wese bibe waneza nagira ngo mbaze mpamagare umwe mu bakandida bahano muri Kicukiro John mbese yanatowe mu nzego z'ibanze ndumva ni muri uyu murenge wa Gahanga cyangwa ni muri hariya hano aze hano yanatowe mu bagore 20% y'abagore rwego rw'umurenge tubwire icyo mbuka umutima John tubwire ushobora kugira hano ejo ni kandida ubudepite Green Party oye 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 Repubulika y'u Rwanda oye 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 murakoze cyane reka mbashimiye perezida w'ishyaka ryacu Green Party kubw'ubuvugizi bwiza yatambukije mu nteko avuganira abana kuko byagaragaraga yuko abana bamwe batishuri kubera imibereho hari abatashoboraga kurya ku manywa n'ababishoboraga bafataga urugendo rurerure bigatuma bamwe batakaza amasomo cyangwa bamwe bibaviramo kureka ishuri ariko aho yatangiye ubuvugizi bwageze imbere tunashimira Repubulika y'u Rwanda yashyize mu bikorwa icyo gitekerezo bagatanga ibiryo ku ishuri uwo mwana ngenda bivuga cyane nk'umubyeyi kuko nanjye mfite abana ku ishuri nta mwana utaha afatira amafunguro ku ishuri bigatuma na wa wundi utajyaga kubona ifunguro rya ku manywa cyangwa irya nijoro agira amahirwe
akaribonera ku ishuri no mu gihe ataribonye ninjoro bikaba byamufasha ntabe nabi cyane. So turabibashimira nyakubahwa Perezida w'ishyaka ryacu Green Party ubuvugizi bwiza mwatambukije, twe nk'ababyeyi turabashimira kuko hari icyo byadufashije gikomeye cyane mu gihe twabaga turi mu mirimo itandukanye, twabaga turi mu gushakisha tunazirikana yuko abana bari butahe bagabura icyo kurya, ariko uyu munsi ntabwo duhangayika, tuzi neza yuko abana bacu bari bufate amafunguro ku ishuri, hanyuma ibindi tukabikora twitonze. Urakoze cyane rwose. None se ubu turateganya iki ku bana bacu nyuma yuko babonye ifunguro? Icyo duteganya ku bana bacu, bateganya ku bana bacu ni uko nta mwana muri aka karere cyangwa mu Rwanda uzongera guta ishuri kubera imibereho yo kubura ubushobozi bwo mu rugo, imirire cyangwa se n'ibindi. None avugaho ikindi kintu kimwe cy'uko ubu ngubu umubare w'abana bata ishuri wagabanyutse kubera yuko babona amafunguro ku ishuri, kandi noneho bakayabona neza nk'uko mwabisabye, ni ukuri abana bararya kandi baguwe neza. Murakoze cyane. Katumushimiye cyane ibyo bana kandida wacu ndabakoze cyane. Ibyo twarabivuze tuvuga kenshi, abantu bavuga ngo ntibishoboka ngo nta ngengo y'imari yaboneka kugaburira abana ku ishuri. Tugeza mu nteko turakomeza turabivuga mpaka Leta y'u Rwanda irabyemera, biba n'itegeko yaje mu nteko turimo natwe turaritora ku buryo abana bose ari amashuri ya prive ari amashuri ya leta bose bafite icyo barya ku ishuri. Urumva ko twakoze ubuvugizi buba n'itegeko. Noneho abo mashinga Leta y'u Rwanda yose ibitekerezo byacu ikabiha agaciro. Ubu noneho icyifuzo cyacu ni uko bya bihe barya bigomba kuba indyo yuzuje, kuko bararya ariko usanga ari indyo imwe, usanga ari akawunga akenshi gusa n'ibishyimbo nabyo kandi by'imbarwa, usanga isosi ariyo nyinshi, amazi ariyo menshi. Bavuga ngo ubu kubera ko akarere kahawe ubushobozi bwo kuzajya gakora kuhaha kuhahira amashuri yose yo muri ako karere, biratworoheye gushyiraho gahunda nshyashya yuko akarere kazajya gahaha indyo itandukanye, ibiryo bitandukanye, ku buryo umwana agomba kugira ifunguro ritandukanye rya buri munsi, akaba umunsi w'umuceri n'inyama, umunsi w'akawunga n'ibishyimbo, umunsi w'ibijumba, ku buryo cyose gitandukanye harimo n'ifi n'indagara byose bijye biboneka mu minsi itanu yose umwana ajye indyo yuzuye. Ntabwo byazunamye kuko biroshye, kera byari bigoye ko amashuri niyo yahahaga, ariko kuko bijyaga bikorera ku karere bizakunda cyane, kandi ibyo mvuga bifitiye ibimenyetso ahandi bikorwa bigakorwa neza. Mu bindi bihugu n'akarere kaba gafite n'ubushobozi bwo gukora igikoni kinini cyane kitajya mu mashuri yacu mu karere, abana bose bakarya indyo imwe kandi yose yateguwe neza cyane, ariko ntabwo turahagera ngo tuzajye tubihaha tubihe amashuri babikore neza. Noneho kandi mwajya kutugirira icyizere, bababwiye ibya mituweli mwabyumvise. Mituweli kiriya gihe umuntu yarivuzaga nyuma y'ukwezi kose arishyuye mituweli, ukishyura mituweli ugategereza ukwezi kose kugira ngo uzivuze. Turavuga ngo umuntu wa mituweli nayishyura azajya yivuza uwo munsi, byarabaye. Ndetse byanakorewe muri komisiyo nari imbere visi perezida komisiyo y'imibereho y'abaturage, niho byatorewe birimo ibitekerezo byanjye bijyamo biterwa n'inteko yose. Kubera ko noneho na mituweli ushobora kuyishyura mu byiciro. Ubu noneho icyo tuvuga, umuntu ufite ikarita ya mituweli arashobora kwivuza ariko abone n'umuti muri farumasi zigenga, farumasi za prive. Mituweli ifatwe na RAMA, tuzashyira amafaranga mu kigega cya Leta cya mituweli tuyongere ku buryo buri wese wabuze umuti hano Kicukiro ushobora kubona Nyarugenge n'ibyangombwa na Nyamata. Yewe n'ushaka kugenda uhamagara wowe wabona ukoresheje ikarita ya mituweli imere nka MMI, imere nka RAMA, nawe mituweli tuwongere agaciro. Ibyo Leta nimutugirire icyizere tuzabikora ntabwo yayinanira. Murakoze. Noneho ikindi kandi mwese murabizi ko tuze tujya kwivuza, tujya kuri za centre de sante n'ahandi twivuriza mu bitaro ugasanga nta miti bafite, cyangwa bafite imiti ya yindi ivura umuntu ntakire vuba yitwa generike.
icyifuzo cyacu kiri muri manifesto cyangwa muri migambi yacu ni uko naba mu bitaro byose imiti igomba kuboneka ya miti ivura umuntu agakira vuba ibyo nabyo ari mukigira icyizere bizakunda niba wakoresha umuti bawuguha niba batawufite noneho ugera kuba wawugurira ku mafaranga makeya muri za farumasi bababwiye iby'ubutaka iby'ubutaka nabyo twabikozeho ubuvugizi inshuro nyinshi cyane muribuka ko muri 2017 icyifuzo cyacu cyari cy'uko umusoro w'ubutaka uzavaho burundu ariko kuba tutatsinze amatora tugiye kwemeza 2018 kujya mu nteko tuvuga ko tuzawugabanya icyo kuwugabanya twagikurikiranye ndetse ndabivuga bishimangira nta butinya kumwe kuko nateguye umushinga w'itegeko umudepite yemerewe gutegura umushinga w'itegeko kuvugurura itegeko gukora amategeko ndawutegura wo kugabanya umusoro w'ubutaka ryari itegeko rijyanye n'ingengo y'imari y'inzego z'ibanze shyiramo ko umusoro uva ku mafaranga 300 kuri metero kare ukajya ku mafaranga 100 bigeza mu nteko ishinga amategeko barabyakira hazamo karugondo ihene gatoya bambwira ngo kuba ngiye kuhombesha leta amafaranga 30 million ati kandi tubereke aho leta izakora amafaranga yahombye ubwo ndabireba narubwira ibirenze ubushobozi bwanjye ndabona gushakira leta amafaranga ntabwo nyoroheye rero ariko ntabwo ari njyewe ubishinzwe ni minisiteri y'imari ibishinzwe dukorana n'itangazamakuru kandi nshimira cyane itangazamakuru yo mu rwanda byateye imbere turashimire cyane rwose itangazamakuru aho bafashe cya gitekerezo cyacu baracyandika ku gihe.com byose umushinga wanjye w'itegeko wose barawandika radiyo ijwi rya amerika iwushyiraho inshuro hafi 30 buri munsi ayishyiraho ku buryo cyagira guhita muri isanga yaba umushinga wanjye w'itegeko wicaye mu nteko ubu bantu bishyiraho itegeko abanyarwanda bose ku buryo byoroheye minisiteri y'imari kubona bya bitekerezo byacu barabyigaho yaba umushinga wanjye njye igitekerezo cyane cyo kugeza ku mafaranga 100 barabyemera umusoro manuka ujya ku mafaranga 80 fabrice ibitekerezo cyangwa umushinga w'itegeko Frank Habineza ubugiye mu buryo leta irahwemera wicishe mu zindi nzira ariko abanyarwanda barunguka rero turabishimira leta y'u rwanda kuko yumvise igitekerezo cyacu ubu noneho turababwira ngo bene wacu wa kicukiro igitekerezo cyari orijinali ni uko nimubonye ariko tugira icyizere icyo twifuza ni uko umusoro w'ubutaka uvaho burundu aho neza ni wowe wacu ni wowe wacu impamvu mbivuga bababwiye uretse kuba nyoboye ishyaka rishinzwe kurengera demokarasi no kurengera ibidukikije mu rwanda ariko ni na ambasaderi w'ayo mashyaka yose ku rwego rw'isi ntabwo hari ibintu mfitemo ubunararibonye nkavuga ngo ubutaka bwacu ni ubwacu nk'abanyarwanda imana yadutuje muri iki gihugu abakurambere bacu bashyiraho muri iki gihugu twese dukomokaho ibaye ikindi gihugu cyacu nyuma yaho leta iza kuza nyuma ubutaka ibwita ubwayo irabudukodesha kandi twabuhawe n'abasokuru n'abasogokuruza irangije kubudukodesha itwishyuza n'umusoro uri kubyumva murabizi ko dufite ibihugu hafi nk'abingahe urumva hano hari igihugu hano hepfo hari gisaka za kinyaga byari ibihugu byinshi cyane za ndoya n'ibi byose byose bihugu by'abasogokuruza bacu murabizi mwese ubwo uretse umugabo w'igihangange waje kubyumva byose abiri mu rwanda nuko ntabwo ari ibyo mu mateka menshi noneho tukavuga ngo ko leta yaje ugasanga dufite ubutaka bwacu turashaka ko tubwisubiza ku cyangombwa cy'ubutaka ntabwo dushaka kuba ari ngombwa urakodesha ubutaka bwawe oya tugomba kuba ari ubwacu atari kuvuga ngo turabukodesha dukureho ko turi abakode ntabwo ushobora gukodesha ibintu twahawe n'abasogokuruza icyo cyo cya mbere icya kabiri n'uwo musoro w'ubutaka ukavaho burundu kuko ntabwo ari ubwa leta ni ubwacu leta tukayishakira amafaranga ahandi dukorana ndetse n'imari n'abahanga tuba dufite n'abahanga benshi cyane bizi iby'imari tugashakira leta amafaranga ahandi atari ku butaka bwacu ibyo ntitugire icyizere bizakunda nanone twavuze kenshi ku bya transit center n'aba bakigufuri bari babigarutseho mu kanya kwa kabuga hariya ndaharwaye cyane kuko kwa kabuga mfitemo n'abarwanashyaka bacu hano bahafungiwe mu by'ukuri narabikurikiranye ndetse n'abagiyeyo ngiye kwa kabuga ugasanga umuntu asanzwe mu muhanda aratwawe ngo yiswe inzererezi umwana w'umukobwa yiswe indaya umuhungu yiswe ibizina by'ibyo byose yewe n'abakura batwara
ugasanga umuntu agiye kwa Kabuga ubone muri trust zindi zose agezeyo akenshi n'ababyeyi ntibazi n'umuntu aho yagiye cyangwa se abavandimwe ntibazi umuntu yagiye kubona gushakisha umuntu wabura umwirengera kandi ari kwa Kabuga byarangira ugasanga agezeyo ariye rimwe ku munsi kandi umuntu yari asanzwe yituze cyangwa afite umuryango umugaburira byarangira bakanamukubita yewe Kabuga mu by'ukuri njyewe ndi umunyamategeko ndetse narindi n'umushingamategeko umuntu twemera gusa ugomba gufunga umuntu ni RIB gusa niyo twemera ko ifite ububasha bwo kuba yafunga umuntu uko ibihabwa n'amategeko ariko za transit center nta tegeko na rimwe ziha uburenganzira kuba zafunga abantu ntabwo rihari mu Rwanda tukumva ko kubaho kwazo ni ukwica amategeko no kwica ishingiro y'itegeko nshinga ryacu rivuga yuko turi igihugu kigendera ku mategeko ubu noneho tukabizeza nimwongere mukatugirira icyizere izi za transit center twereye kwa Kabuga n'ahandi hose tuzazikora hose mu Rwanda nanone ngaruse kuri intego yo gufunga ibi ndabivuga kubera ko nsobanukiwe iby'amategeko ubundi iyo umuntu akekwaho icyaha afatwa n'ubugenzacyaha ariyo RIB bafite iminsi ntarengwa bagomba kumumarana itanu cyangwa se irindwi iyo ari muri weekend iyo bagufashe iyo ubundi busanzwe iyo hari ibimenyetso bifatika barakohereza mu bugenzacyaha kwa procureri nabonye bagomba kurenza iminsi itanu cyangwa irindwi nabo iyo babonye rikomeye bashobora gusabira badarangiza kwa dosiye bashobora gusaba iminsi mirongo itatu y'agateganyo ariko twasanze icyo bita 30 jours provisoire iyo minsi mirongo itatu y'agateganyo yarabaye ikibazo mu Rwanda kubera ko umuntu arafatwa bakamutwara ngo ni iminsi mirongo itatu y'agateganyo akamarayo umwaka akenshi ataranaburana imyaka ibiri itatu yazaburana bagasanga ari umwere yasohokamo agatinya ko na leta agataha mu rugo asaba gusanga urugo barasenyutse abana barabaye ku muhanda ugasanga akazi niwe wari ufite n'akazi akazi kose wari ufite ntabwo ushobora kurenza amezi atatu ari ku kazi bahita bagusimbura usanga akazi karagiye n'imibereho yawe yabaye mibi cyane tukavuga mu by'ukuri izo tonti juru provisoire tugomba kuzikuraho kuko ntabwo zubahirije amategeko tukavuga ngo RIB tuzaguha ubushobozi bufatika tubongera amafaranga n'abakozi barajya bakora iperereza neza nibasanga mu by'ukuri ibyo bakoze bigize icyaha nta kibazo nibasanga nta bimenyetso bihari bifatika kuko ari ingingo nk'eshatu zigize icyaha nibasanga izo zituzuye bakurekure cyangwa se bakohereze mu buzi abuzi nabo tubahe ubushobozi bwo kureba ibibazo byose ngo umuntu yiba inkoko kubera umuntu ariba inkoko cyangwa ariba igitoki kujya kumufunga imyaka itanu bakabasanga nabo nta n'ikimenyetso gihari cyangwa baranamubeshejwe yiba igitoki ntacyo yibye ibyo tuvuga ngo abuzi babijyemo niba ari no gucamande niba umuntu yiba inkoko ya bitanu tumucamande ibihumbi icumi ngo birangire kuko no kwishyira muri gereza ni ukongera ucucike muri gereza nacyo ni ikindi kibazo tukavuga ngo nimutugirire icyizere tuzashyiraho ikigega cy'indishi z'akababaro z'abantu bose bafungiwe ubusa kandi dukora itegeko risubizaho inyuma imyaka ibiri ubu turi muri 2024 tuzasubiza inyuma imyaka ibiri muri 2024 kuri abantu bose bafungiwe ubusa inkiko zigasanga yabere cyane cyane abafunze bavuga ngo ry'agateganyo bose tubahe indishi z'akababaro zibondore aho neza aho neza